utubako kubera abandi namagambo tuzaganira ubushize n'tubona umwanya aho yavuze ngo buri abenshi ntago bari buri abamubwire abenshi muri twe tuzi neza ko zarubabera rumutane zarubabera ngo wa musozi wita iki zarubabera yanabashuye akaba Egiputa ndetse n'ubugiriki barwanyaga bati mwebwe muhunguke muze mucuruze munwe muryame mu kujya mushaka ariko ntimuzubaka inzu y'Imana nagira ngo nkurikire kubera iki yatwubaka inzu y'Imana nuko bazi ko inzu y'Imana itabaga yubatse nta mugisha babonaga niyo mpamvu bene data ari mu nyubako mubakira Imana kugira ngo inezerwe Imana ishimwe cyane aho ngo ni ubugome ni umuyaga utabuza gucuruza gutembera ariko arashaka ko baturaka inzu y'Imana twiciye kuri iri jambo kuri uyu muyaga umuyaga wose wagukuramo gukora kw'Imana muri wowe uwo muyaga uzawugendere kure uwo muyaga wagukuramo ijambo ry'Imana uzawugendere kure ngo muhagarare mushikamye mwiteguye kurwana kuko uwo muyaga ubundi ni ugusha abantu benshi cyane ni umuyaga uririmba tubataye note wahimba indirimbo atari ku bundi uhimba wabyo cyangwa uba waryamye ni umuyaga ukuzaho wabyina mu ivumba tatuteye amazi kandi mu mazi nta vumbi n'umuyaga ukagaragara nta usobanya ibintu mu gihe cyo kubisobanura n'umuyaga kandi ukagusobanya n'ubundi ikindi ni umuyaga uhora ukurega ko mbega umuntu wese baterekana yarashubijwe kweri nta muntu yicaye ariko ikibazo aho niciye so bisubizo aho gusuzumbayeho gute rero ha handi umuntu akuguza miliyoni utafite n'igihumbi yayimbonyemo kumbi ni amateka yihishe mu muyaga ashaka guhisha icyagukizaga ku buryo nuwa kugira impuhwe atazikoze kuko isura itagaragaza kubabaye kandi nawe ntabwo uri bwibaze ngo wibyimbisha amatama kugira ngo baguhereze ni umuyaga ushobora guha umuntu niba kuba namuhaye ni umuyaga umuntu mwasangiye icyayi ari we guherekeza amahirwe muri nyuma hari ku ruhande ni umuyaga utuma wajya gutera haleluya ukabona ko uguye ari hari uko utari kubundi ndarwayo siremereye uhagarare ku munsi mubi ku munsi umuntu ahagarara gute ku munsi mubi uhagarara ibintu bitandatu icya mbere uhagarara n'ikimana yakubwiye kabiri uhagarara n'ubuhamya bwaho imana yagukuye gatacu wiringiye ubwawe umukobwa uziringira ubwiza hari ibyo atazabona ni byiza ko dusobanukirwa aya magambo kwiyiringira ubwabyo ni ibihe ahubwo ni ukwiringira imana itabara imana ishyiraho ubundi buryo nagira ngo umubwire muri iyo miyaga umaze iminsi kuzenguruka muri iyo miyaga myinshi imaze iminsi kugora hari uburyo imana ishyizeho bushyashya buhindura icyerekezo biyikubeshya ngo ntibizakunda aho kanaka yaciye si buzaca hari uburyo bwawe bushyashya hari uburyo bwawe bushyashya hari icyerekezo gishyashya Pawulo aravuga ati nimuhumure ntacyo muba abandi bati niduhumure ati nimuhumure ubwato bumenetse abantu bakoresha akabaho ubwo ni uburyo bushyashya irembo ryera tv irembo ryera tv basuhuze shuti bakunze ibirembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye n'abari muri Amerika y'Amajyepfo ndetse n'Amajyaruguru birumvikana mwese tubahaye ikaze tunabashimira cyane ko mwakomeje kugaragaza ko muhagararanye natwe mukadushyigikira mukadusengera twumva amasengesho yanyu adutera kunoza neza ibyo dukora ariko tureka tujye hano mu Burayi tujye ndetse n'ahantu n'inshuti zacu ziri hano mu mujyi wa Dubai zikunda kutubwira rwose ati turi kumwe gatanu kuri gatanu inshuti zacu nanone ziri hano za Bujumbura Kampala hano za Masisi za rwose reka mvuge ngo ndabashimira kandi ndabemera Imana ibaho umugisha ndabasuhuje rero mu izina rya Yesu Kristo ariko ntabwo twarenze ingohe abiwacu mu Rwanda iwacu mu Rwanda hano I Kigali yewe muntu utaheruka ahubwo habaye heza ni heza cyane ibintu byose waruze byarahindutse u Rwanda n'amahanga umutekano ni wose ibintu byose bimeze neza rero ndagira ngo nkwibutse inshuti udukurikiye ku irembo ryera ukore subscribe ukore comment hanyuma dukomeze tuzamurane hanyuma ikindi izi nkuru ntuziherane
hanyuma uzigeze ku bandi. Rero tuguhaye ikaze Imana iguhe umugisha kandi ni mu irembo ryera aho tuvuga mu buzima bwuzuye. Za mu buzima bwuzuye winjire muri iryo rembo. Erega ibintu byose bifite irembo birangiriramo. Nawe utashye uca mu irembo. Niyo ubyutse ujya mu irembo. Injira mu irembo iryo ndiyo rembo ryawe. Turi kumwe n'umukozi w'Imana hano imbere nk'uko mubibona ndagira ngo nubundi abasuhuze n'umushumba ufite amavuta cyane kandi Imana ikoresha ibintu bikomeye n'umuntu Imana yahaye umugisha n'umunyamategeko n'umuhanga n'umuburyo bwishi ndetse kandi akora n'ubujyanama mu mategeko ubwo urumva byari byo byose wo kudukurikiye ndatekereza ko hari ibintu byishi ya yagufasha ndagira ngo adusohoze hanyuma aze no kudushyira imbere y'Imana dukomeze muri uyu mwanya kariho ndabashuje mwese abakurikiranye irembo rya la TV genitwa Pasteur Ntambabazi Jean Baptiste nakoze kuza kunsura amen Imana ibahe umugisha murakoze cyane natwe tubashimiye ko mwatwemereye kuduha ikaze ari ku kiganiro cyacu turaza kuvuga kuri imiyaga tugiye kuvuga kuri iyi miyaga imiyaga ni myinshi ariko ubundi imiyaga ibaho nko mu cyo twakwita nk'ubwoko bune bw'imiyaga ariko turaza kuvugaho bikeya tuvuge kuri iyi miyaga Pahulo yavuze mu gice cya 27 cy'ibyakozwe n'intumwa aho yahuye n'ibintu byinshi bitandukanye mbere yuko dusenga ndagira ngo dusome hanyuma tubone tuvuge kuri iyi miyaga haranditse hati tumara iminsi myinshi igice cya 27:7 tumara iminsi myinshi tugenda buhoro tugera bugufi bw'ikinido bituruhije cyane maze umuyaga utubujije guhita munsi y'ikirwa cyitwa Krete imbere ya Semron kukikingaho umuyaga tugikikira bituruhije cyane tugera ahantu hitwa myaro myiza bugufi bw'umudugudu witwa Lasaya ariko kuko hari hashize iminsi myinshi kandi kunyura mu nyanja kukaba kwari gufite akaga kuko ndetse n'iminsi yo kwiriza ubusa yari yarashize nuko Pahulo abagira inama ati yemwe bagabo mbonye yuko urugendo rugiye kubamo ibyago no gupfusha byinshi si by'inkuge gusa birimo gusa ahubwo ni ubugingo bwacu nabwo ariko umutware utwara umutwe yumvira umwerekeza na nyiri inkuge kurusha ibyo Pahulo avuze kandi nkuko umwaro utari mwiza gutsukamo kumara amezi y'imbeho abenshi babagira inama yo gutsuka bakavayo ngo ahari bashobore kugera ifionike kuba ariho bamarira amezi y'imbeho ariko ariho umwaro w'ikrete werekera hagati y'ikasikasi n'iburasirazuba n'ikusi hiburasirazuba wenda reka turekeraho Mana turagushimiye haleluya uri Jehova nisi Jehova Rafa Jehova Shama kukuri Imana yumva gusenga haleluya ndagushimiye kuri Imana ivuganye natwe ndagushimiye kuri Imana ituremeye ndagushimira kuri Imana itubohoye ndagushimira kuri Imana itudedosibiwa reka imbaraga zawe zigaragare umwuka wawe agende icyubahiro cyawe kize dutuye hasi imigambi y'abadayimoni dutuye hasi imigambi y'umwijima dusenye ifatiro zose z'abarozi duhamagaye Imana kugira ngo ikore imirimo ikomeye urakoze mu izina rya Yesu Kristo amen. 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 Ya hanyuma aya magambo dusomye namwe mu magambo ni ibibazo bimwe Pahulo yahuye nabyo ari mu nkuge aho yaramaze kuba reka mvuge ko hari igitero yararokotse ngo hari abagabo bagera muri 70 bari bavuze ngo
ntibazarya ntibazanywa batarica Pahulo, bashaka kubona intumbi ya Pahulo. Mbwira n'abantu badukurikiye, mvuga ine abantu bashaka gahanga kawe, abantu bashaka kukubona wapfuye ntabwo bazabibona. Yes. Ngo ariko muri icyo gihe barimo bakora ako kantu kakagambane, ngo mwishywa wa Pahulo anyura aho hantu barimo bategura uwo mugambi, niwe nawe wanatanze ayo makuru, ararokoka. Icyo gihe rero niho uru rugendo rwaje gukorwa Pahulo bajya mu bwato, ariko icyo bahuriye n'ikintu bita umuyaga mu nyanja, bigeraho inyanja igenda gahoro. Hari abantu bamaze iminsi bagenda gahoro, hari abantu bagira ngo bagiye gutera imbere bagahura n'umuyaga utuma bagenda gahoro. Ngaho karibu umujura. Urakoze cyane Imana iguhumisha. Ndashimye cyane ku magambo meza turimo tuganira, amagambo akomeye ku miyaga myinshi cyane, ubundi ni myinshi buriya. Njye ndivugira ndashaka kutayita amazina, ariko hari umuyaga uguturuka imbere. Aho guturuka imbere ubundi ugiye gusubiza aho uvuye, cyane kakubirandura. Hakuba umuyaga noneho uturuka inyuma, kwihutisha no kuba wakugusha imbere. Hakaba n'umuyaga mubi ukuturuka impande, ku buryo usanga mpande nyine urahungabanye hose. Noneho rero hakaba n'umuyaga ugomba guturuka mu nyanja ubwo nyirizina icyo icyuma kikiremamo umuyaga uturuka hasi ujya kurundura ku ruhande. Ya urakoze cyane kuri iyo miyaga tugiye gusobanura. Ngo Pahulo umukozi w'Imana ko yari ahamagawe n'Imana, uramubwiza ukuri, intumwa zakoze ubwenge zikoresha igiceri zibona intumwa, ariko kumbi Kristo yari ifitiye intumwa yari isanzwe ari umwicanyi. Imana igihindura ibintu. Ihindura ibintu. Hari uwinjiyemo kubera igiceri ngira ngo Radi Matiyasi awinjiyemo. Ariko we yavuga ngo Pahulo wagizwe intumwa n'Imana. Rero muri uru rugendo rwa Pahulo akenshi tubona imirimo yakoraga amaze guhamagara urwagakorwa w'Imana. Ni inkuru ze ndende banazisobanuye, yari agiye gupfa, umubyara bakamenya amakuru akayatanga mbere. Tugira dukurikiye yuko ntabwo uzapfa, hari afite amakuru yawe. Hari abantu bafite amakuru yawe. Hari abantu bafite amakuru y'ibigukorerwa. Bari aho kandi batari butume upfa. Batari butume upfa. Bamukoreye koroteje abantu baza ngo ninde batwaye gutya, ntabwo bamurinze kubwindi nuko hari abantu babuze bamwica. Ndashimira ko nta nama izaterana ngo ure kwimenya ibikesha Imana itayigiye. Ntabyo ni imwe inama izawugambanira utarimo Imana izayisenya. Bazajya gufata imyanzuro ntibinakubifate ntibinemere. Rero Imana itugire neza cyane kuri aya magambo dusomye. Urakoze kuvuga kuri iyi miyaga ya ruhuma, bamaze icumi batarya, n'urugendo rwa Pahulo rwaragiye kujya i Roma, kuko umwana Yesu yaramubwiye ngo usiye no kumamiriza i Yerusalemu ugomba no kujya n'i Roma nawe ukamamirizayo. Cyane ko Kristo yatuvukiye yari asanzwe ariho n'ubundi, ariko kumenya ivuka rye ni mu gihe cy'Abaromani. Kandi kuko usomye ibice bitanu bya Matayo ngo bari bazi kaje kubakuraho uburetwa. Rero twihuse cyane, buriya mukozi w'Imana ndabikunda cyane, buriya uzi impamvu buriya igitabo cy'ibyakozwe n'umwana. Intego ni ukumenyesha ivuka ry'itorero ryavukiye kandi rikaba rikomeye. Kinamenye yuko cyanditswe mu mwaka wa 63 kugera mu mwaka wa 70 basenye Yerusalemu. Yandikira banabwira ko gusohora igitabo cyanditswe na Roy. Hari nk'abantu benshi bagenda bavugwamo, ariko ntabwo turi butinde, ko nta n'impamvu yo gutinda. Gusa menye ko nanjye ndagira ngo mbwire mushiki wanjye mwene data muvandimwe, umukuru nkuriye, umuto nkuriye, uwo tungana, yaramubwiye ngo ngira ijoro marayika yahagararanye nanjye. Ndagira ngo mbwire ngo marayika ahagararane nawe, kuko agahagarana nawe nubwo abandi badahari, hagati y'amakuba n'ingorane, hagati y'ibyago n'ibikugoye, marayika uhagararanye nawe. Haleluya. Nawe hanyuma ari kugiye gutuma aravuga ngo ntacyuri bube ijambo ry'Imana yari isomye ngo nuko Imana isanga umwana ngo baho irigendera. Imana iganirije umukozi w'Imana rwagati mu nyanja mu bwato bufite ibigeragezo, uyu munsi wavuga ko Imana itagutabara, Imana yabana nawe. Ndagira ngo muri ijambo ry'Imana muri full gospel tangira ugira ibyiringiro, yavuganye nawe ntaho yagiye, aravuga ngo nta n'icyo muza kuba, icyakora imyaka iraza kubahombera. Harabyati mbonye ko muri urugendo hari nk'amakuba
makuba nibyo ko ku rugendo rwacu ranga makuba ariko ntacyo uzaba bandi bati byihorere kugirwa bashatse kuca bati uyu tigirira nabi tugiye nuca ubwo turaza kwagera none kubatsukira ahantu nego aho nabwo gato hatabona bagonga umusozi burameneka imana irashoboye bagonga umusozi ubwato burameneka mu nyemfire ubwato bwa kubatwara ariko ijambo rimwe rikomeye cyane ngo arangije ngo buri muntu wese ngo bagukiye ku mizigo ngo abandi bambukira ku mbaho nta muntu wapfuye n'ubwo bwato bwari bwatwaye bwahise bumeneka ariko Imana ishyiraho ubundi buryo bushyashya butuma bagomba kwambuka Imana igira ubundi buryo bushyashya n'ubwo bwahariya bwabuze ariko hari ubundi Imana yashyiraho n'ubwo hariya bashaka bitakunze hari ubundi buryo bushyashya Imana yagushyiraho n'ubwo hariya bitemeye hari uburyo Imana yakomeza imigakunda ishyiraho uburyo bushyashya ubwato bwamenetse kubera umuyaga no kugonga ariko akabaho gasigaye ngo bakagenderaho bose barambuka nta wapfuye nta nicyabaye ndakubwira mu ijambo ry'uyu munsi ngo ndi ku irembo ryera TV nkubwira ngo Imana iguhaye ubundi buryo bukugeza hakurya y'inkombe kabone nubwo hari imiyaga miremire kabone nubwo hari ingorane nyinshi ariko Imana ikwambukije hirya kugira ngo ubashe kuhagera ubwato bwari kubajyana buramenetse mwumva igitangaza cy'Imana ariko n'ubwato bumenetse ariko akabaho kasigaye ku bwato ngo buri muntu wese akambukiraho hari uburyo Imana yashyiriyeho umuntu ubwawe si bwo bwanjye ubwundi si bwo bw'uriya hari uburyo bwawe bwicaye iruhande rwawe amavuta y'Imana uyasuzugura hari uburyo bugiye guhindura amateka kuri wowe hari uburyo bugiye gukora ikintu utatekerezaga uburyo bw'Imana buje imbere yawe uburyo bw'Imana buje amateka yawe wikuka umutima wihagarara witinya kundura n'amagambo wumvise aho guhagarara ku ijambo rikomeye cyumva ko hari ikimana giye gukora ku buzima bwawe aravuga ati ntacyo muza kuba ubwato burameneka niyo mpamvu yandikiye abantu arandikira arahabwira ati mva twari twiyemye nk'abenda gupfa nta mpamvu yo kubahisha ibyatubayeho ariko yaturokoye urupfu rumeze gutya izakomeza kuturokora ibanga ribamo niri ni ukutiyiringira iyo wiringiye ntacyo ugeraho ariko iyo wiringiye Imana ugera kure iyo wiringiye ntacyo iyo wiringiye ubwawe umukobwa uziringira ubwiza hari ibyo atazabona ni byiza ko dusobanukirwa aya magambo kwiyiringira ubwabyo ni ibihe ahubwo ni ukwiringira Imana itabara Imana ishyiraho ubundi buryo nagira ngo mubwire muri iyo miyaga umaze iminsi kuzenguruka muri iyo miyaga myinshi umaze iminsi kugora hari uburyo Imana ishyizeho bushyashya buhindura icyerekezo bikubeshya ngo ntibizakunda aho kanaka yacese buzaca hari uburyo bwawe bushyashya hari uburyo bwawe bushyashya hari icyerekezo gishyashya Paul avuga ati nimuhumura ntacyo muba abandi bati niduhumura ati nimuhumure ubwato bumenetse abantu bakoresha akabaho ubwo ni uburyo bushyashya iringira Imana niwiringira ntabwo uzagera niwiringira amashuri yonyine gusa ntabizakurushya niwiringira umuryango ariko iyo wiringiye Imana ukagerekaho n'ibyo ushoboye biduha imbaraga zo gutambuka biduha imbaraga zo kugera kure biduha imbaraga zo kuvuga biduha imbaraga zo kwinjira biduha imbaraga zo kubomora biduha imbaraga zo gusenya biduha imbaraga zo gukuraho ibintu byose biduha imbaraga zo kurema nagira ngo ukomeze umutima uwo muyaga uri mu rugo rwawe bigukura umutima uri mu kazi ukura umutima ufite agahinda ukura umutima ibyo wumva byahagurutse kugira ngo urware umutima humura no mu nyanja Imana igivuga marayika musa mu gihe abandi bafite ubwoba mu gihe abandi bafite agahinda mu gihe abandi bababaye ngo ariko Imana isanga umugabo umwe witwa Paulo iramubwira ngo humura ntacyo uri bube ndetse n'abo muri kumwe Imana iduhumuriza mu makuba no mu byago iduhumuriza ahagoye n'aharuhanije nagira ngo we kugira ubwoba we gutinya ahubwo gukora ibitangaza kuri Imana ishobora byose kuko Imana ishobora byose mu ruhande rwawe iyo wiringira ashoboye iyo usengira ashoboye muri iyo miyaga yose tubonye nagira ngo ukomeze ijambo rimwe n'amagambo nk'ano ukenewe icyambere ikohereje muri ayo mazi yatumye ngo genda izi impamvu hari kabiri hakujyanye ntihakujyanye byo guhaguta uzahagwe gatatu hakujyanye ifite ishaka kuzakwerekeza kane iki mugambi w'Imana nta uzawuvogera ngo ubure kuhagera imiyaga yose uko yaza yaba ya Yezebeli za ruhuma za rukokoma za kizoze nta muntu wabishobora impamvu batabishobora ni iki nuko Yesu yagiye mu nyanja iriya Galilaya yerekeza Tiberiya hari umuyaga ngo ajye ngo tuza wa nyanja we inyanja iratuza abwira umuyaga ngo ugabanye induru umuyaga uratuza n'ucu uratuza bivuze ngo niba amazi agira amatwi yumva Imana umuyaga ukagira amatwi yumva Yesu ko nta uranyereka amatwi y'umuyaga ko nta uranyereka amatwi y'inyanja
ariko Yesu arabibwira biratuza. Reka mubwize ukuri, ni gute amuroza atacekeka, afite imbaraga, abwira ibitumva bikamwumvira, abwira imisozi ikamwumvira, abwira ibibaya bikamwumvira. Mu bushobozi bwe nawe abashaka gutabara muri iyo miyaga, uko yameze kose, yahuha yose, n'abayizana n'abayishyiraho n'abayikoraho, n'uko wabigenza kose, nta n'umwe uzigera agira icyo agutwara, ahubwo Imana iri mu ruhande rwawe. Aravuga ngo ntacyo muri buze kuba, ntacyo wenda kuba, ntacyo bazakugira, nta buryo babikoramo. Imana iri mu ruhande rwawe, Imana irimo irakorana nawe. Wigira ubwo, wihagarika umutima, wicika intege nk'imiyaga yabaye myinshi. No mu nyanja Imana yaravuze, Imana iravuze, mu buzima bwa Imana iravuze, iravuye ngo ntacyo uri bube, ntacyo uri bube, urarokokana n'abawe, ntacyo uri bube. Imana ikoze ibitangaza. Nagira ngo mbashimire mwese abakurikiraga iri jambo ry'Imana, nkubwire ngo icya mbere, gerageza ubane n'umwuka wera w'Imana, kandi intego y'Imana imiyaga yose iremereye uhagarare ku munsi mubi. Ku munsi mubi umuntu ahagarara gute? Ku munsi mubi uhagarara ibintu bitandatu. Icya mbere uhagarara n'icy'Imana yakubwiye, kabiri uhagarara n'ubuhamya bw'aho Imana yagukuye, gatatu uhagarara n'ibimenyetso bifatika by'umugambi w'Imana ku buzima bwawe, kane uhahagararana ikintu gikomeye ngiye kubabwira, ibyiringiro udakura ku bandi ahubwo wowe wikuramo ko uzi ikimana gukoreye, gatanu uhagarara n'abantu bagukomeza wirinda baguca intege, gatandatu uhagararana n'iki n'ibimenyetso bijyana ahujya, kuko ahujya urahazi n'ibyo ukugiye kubikora. Rero muhumure, nta muyaga waguhitana. Imana ikuganirize, Imana igusure muri ubwo bukene, muri ubwo burwayi, muri izo ntambara. Haleluya, haleluya. Umugisha byaguhagurukiye, guhiza imbaraga, wicogora, wicika intege, wikumva bikomeye, wivuga ati ndabinyuza hehe? Oya, Imana isanga. Ntabwo yabwiye abantu bose, nta nubwo yavuze ngo ihamagara abantu bose, ahubwo Imana ubwayo, imarayika araza ahagarara iruhande rwa Pawulo aramubwira ngo humura, nubwo imiyaga iri ku ruhande hari, indi iri inyuma, indi iri hirya, indi iri hino, ntacyo uri bube kukurambukana n'abantu bawe. Maze ubwato rumenetse n'iryo jambo. Navuga ngo muri iyi ntego tuganira, nubwo hari umuyaga mwinshi, ariko Imana yashyizeho uburyo umuntu agomba kubaho. Uburyo bwanjye si bwo bwawe, ubundi si bwo bw'undi. Humura, wigira ubwoba, ntugafatire ku ngero ku zindi. Imana yaguvuga ngo ngukana kubirenze gutya, oya, aho byapfuye koko biremera. Namwe ngo ukomeze umutima, wicike intege, wicogora, ambara imbaraga z'isezerano, uvuge uti nanjye nzi ko navuganye nayo. Ijwi ry'Imana rimanutse rikubwira ngo humura, naho irahakubwirira, mu ngorane irahavuga, naho yadukuye, naho yatuvanye, twari turemerewe, twari turushye, twari ducogoye, ariko muri uyu muyaga. Icyo nshaka kukubwira ni ijambo ngo nawe ufite uburyo bwa Imana yagushyiriyeho. Niba uburyo bw'inkuge bwanze ariko hari akabaho, hari uburyo Imana yagushyiriyeho. Ndagira ngo ugire ikintu reba muri wowe, uti koko ndabibonye. Hagarara n'abantu bahamya, hagarara n'abafite ibyiringiro, hagarara n'abantu bwira ngo birashoboka. Irinde baguca intege ngo ntibishoboka, irinde bakubwira ngo ibyo ntabwo byazemera, babwire ko biri bwemere, babwire ko bizanemera, babwire ko bizanashoboka, babwire ko binakunda, babwire kuko Imana yamusanze hagati y'iyo miyaga mu nyanja rwagati, iramubwira ngo ntacyuba mushiki wanjye, ntacyo uzaba mwene da, ntacyo uzaba. Nubwo amadosiye aba ari maremare, hari Imana ihagararanye nawe kandi ivuganye nawe. Ndabashimiye mwese rero abakurikiraga iri jambo ry'Imana, abarimo tuganira twumva ahangaha. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibahembure. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Reka dufate umwanya wo gusenga dushimira Imana ko Imana ibanye natwe mu ijambo ryayo, kandi Imana idushyigikiye. Tunashimira n'umushumba. Ndagira ngo ariko mbere y'uko n'ubundi dusenga, ubahe nimero ya telefone wakwifuza ko 30 ndetse na Pentecoste muri uwo mwaka. Hanyuma Stefano atoga umwaka imyaka 5 yose avuye mu isi ngo bari nibwo bamutoye umujyi ako ni wa mbere. Hanyuma intumwa zapfuye mu ba mbere n'uwitwa Yakobo. Yakobo yapfuye umwaka 45, rwatangiye kwaragenda bazamuka. Hanyuma 1989
nibwo Paul atangiye guhamagarwa mu ivuka rya Yesu akora umurimo ya ma mission ya mbere ikora mwaka 50 nama y'i Yerusalemu mwaka 52 aho ngaho hanyuma mission ya kabiri urugendo rwa Paul wa kabiri ruboneka mu myaka 52 hanyuma rero ndikavuga urugendo rwa gatatu naho kugenza ingendo eshatu zose ruboneka mu mwaka 57 Paulo afungwa mu mwaka 59 burya baje Paulo baje no kumurekura burya bamurekura mu mwaka 37 etwaho ahita pfaramo agahita pfaita mwica so intego y'iki nabitabo rero no buryo umwuka y'Imana akora mu bantu bayo buryo ntacyo wakora udafite imbaraga z'Imana burya hari ibintu bashobora kubera bituza amaboko ari ku murimo w'Imana ikorwa by'Imana bikeneye imbaraga z'umwuka wera ntabwo wakorera Imana uko tumeze uko nibishoboka ntabwo twabisobanura ikindi ku muhamya cyangwa hatu aho abantu bagaze bakorera Imana ndagushimira rero cyane kuko Paulo yari umwe mu bantu bahohoteye itore mu rugendo rw'i Damasiko agiye gufata abantu nibwo yahuye na Kristo aho ngo Paulo ndenganyiza ndenga kwizera akinjye urenganya abarahumya tujya kwa Ananiyasi hari mu masengesho azagusengera nuko Paulo yahagurutse ibyuma n'imigozi n'ibiziriko yari afite abisaba ko uwo musaza Imana ishimwe kuri kuri uruhare imigi arambiye gusigara ibintu kuri inyuma byose nduzi kuri inyuma hari ahantu zigiye guhagarara naje aramutungwa ari naho bakeka ko rya jisho yari arwaye yakomotse kuri rwara umuriro rwamugeze mu maso yabasha kubona rero Imana igumisha rero tubonye ahangaha bari mu bwato bagenda agiye kuburana Kayizari i Roma kandi Yesu yavuga ati wowe naho ugiye ugomba kuzamvugira bajya muri bwa bwato bari mu bufungwa nyinshi cyane rero bahora n'imiyaga kigo cya Meritera ngo turi bukivuge byadutwara umwanya munini ariko ngo bahura n'umuyaga uremereye imiyaga buryo baho umuyaga ugaragaza nk'amagambo avuze ngo mubashe guhagarara ku munsi mubi mudatsinzwe n'ubwo haje ijoro ryijimye kandi iminsi yo kwiriza ubusa yari yanarangiye n'ubwo haje ijoro ryijimye ariko bari nari mu bwato ntibamwumvira kubera ko bivuze n'umufungwa ntibabiha agaciro ariko kuba Imana yavuganye nawe ni byiza ko utarebera imvugo y'Imana mu muntu ahubwo wumva imvugo y'Imana nk'Imana yo tu simplement rero twibuse cyane nibwo yahuye n'iyo miyaga nyinshi babuza kujya imbere yo atabasha kubatambukira ndetse mu gicuku haranijima nta kwezi ntaki kugira ngo baje kugonga ikibuye so rero umuyaga uguturuka inyuma reka mbyite ngo uwo muyaga ikintu cya mbere kuzana Yesu abwira abantu muri Matayo ngo mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo aravuga ngo umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare imiyaga irahuha imvura iragwa yagira ikiba undi we yubaka inzu ku musenyi imvura iragwa ngo kwayo kwabaye kunini abashatse kuvuga iki ubundi umuyaga mu buzima ntiwawubura tutarayita amazina ariko hari imiyaga myinshi sibaza nk'umukozi w'imana umwe witwa Eliya yishe abahanuzi we wenyine 100 atabyitambye wenyine aba Imana ivuganye nawe Imana imusubije umuriro ngo ariko imvugo y'uwitwa Yezebeli ngo yaramwahagije kandi buri gihe umuyaga gucunga abana niwe nawe iminsi 14 yo kwiriza yari yagize guteri yari yashize ubundi hari umuyaga uza ugucunga wananiwe cyane cyane ngo bizagenda bite bizakorwa bite ndabisanga gute ese ibi ni ibiki iyo miyaga yije irakuzuta gusa umuyaga wa mbere nasore ngo uturuke inyuma ubu kwihutisha uranakunda ko by'ukuri ntukujyana aho ukeneye ko naba nabo ntabwo bashakaga ku kintu kiraro iki cyambu cyangwa umwaro bawujyanyeho n'umuyaga iyo udacunze neza umuyaga kujyana aho ushaka hari umuyaga utera kwishyingira ukuzuta gusa ukaba urishyingiye umuyaga ugusuta gusa ukaba uribye umuyaga ukiyahura umuyaga ukwata ugaba urahemutse hari n'umuntu uvuga ngo jyese sinzongera gusenga sinzongera no kuvuga ngiye kwikingira na ceceke nawo ni umuyaga buri ariko uwo ntabwo ari nk'ukujyana imbere ni umuyaga bita balance kugira gutya ari balance ukabyineraho ntusonze ntupfe ntuhage ntukene ntubake inzu ntubukode ugasanga ubuzima bwawe nawe ugashobora kubudefinisa ushobora gusobanurira umuntu ngo mbaho gutya nicyo bita ubuzima bw'umuyaga munini bene uwo muyaga akenshi na kenshi niwe nawe ufite ntabwo abantu bamenya ko uri mu kibazo ni umuyaga ukubyinisha
hamwe naza gusura mu rugo ngasanga ibyo kurya birahari ariko nagenda ntibizongere kuhaba waje gwesha umugisha batse ku muntu uzakize ngenda no kubrene uhaguhaye ngo ugende ugurakanye mugaburira abana umushitsa kaza yahagera abone ikintu wakaranze tusinda cyamubwira iki akasubiza isene n'umuyaga ugunisha amahirwe kandi yahagazemo n'umuyaga utuma abantu batamenya aho uhagaze kandi wumva uhagaze hakwisha n'umuyaga utasobanura ko ushonje ufite inkingi y'ubyubuye n'umuyaga utabwira umuntu ko ufite ubukene usa nk'uko ususa neza n'umwimi utabwira umuntu n'umugore ukubitwa atabwira abantu ngo umugabo wanjye arankubita kandi bazi ko ari imico myiza mu rusengero umuyaga ukugira gutya muri banani balance ugasa ntubure ntupfe ntuhage nturye ntukire ugasanga ubuzima bufitemo akajagari k'uwo muyaga kandi basobanura ko uwo muyaga niwe mubi kuruta ubuntu icya mbere ntukwica habe ukurindiriza urupfu kandi ukajya upfurema ariko Imana ishimwe abari kuri televiziyo kano kanya tuba muri anga tuganira kugira ngo kwirembo ryera tibe uyu muyaga ugomba kuwukurwa n'umuyaga bene wanyu bakwanga kandi bagutelefona n'umuyaga ushobora kwicwa n'inzara kandi ukora mbega n'umuyaga udashobora kudefinisa udashobora kuvuga haba mu misengere mu mirire mu mikorere kubera iki umuntu abatarekoze narase nka kana kari ikibazo yaba afite n'umuyaga utera gushyekeraho miliyoni utajya n'igihumbi ijana n'umuyaga utera gushyekeraho amahoro kandi urarukubitwa n'umuyaga utera abana batari kana kari yarahiriwe wama nkuri afite kuko ari umuyaga n'umuyaga utagira ubutabara ndakumva umuyaga nta muntu gutabara munsi yagutabara gute ntabwo yagutabara kandi abona nta kibazo mbega n'umuyaga uhishuriwe ariko ikakurwanya kugira ngo wongere ubere kurutaho ukaba ufite umugabo w'imico myiza utera haruriya nyinshi ariko mu rugo ari ingona ntabwo uri bubwire abantu ngo umugabo yarananiye kandi afite ubuhamya hanze wose umuyaga ubururu uravuna niwe ugushije abantu benshi ntarya ntahaga ntanywa yanyoye yariye ntiyariye abana ukohereza abana ku ishuri ku bipengere hariya ibipengere urabyumva se ibipengere runaka kohereza abana mu ishuri mu maseri babiri bakazagenda mbere abandi bakazagenda ibyumweru bibiri abandi ati ngaho nimugende nabirukana nta kundi kohereza umwana n'amakayi nta minerivari kuko ntawe uri bubwire ngo ntubishoboye kuri no mu modoka kuko bakurebera inyuma uri no mu modoka nta muntu n'umwe wavuga ngo nagire ngo ni ukuvuga ngo ntawe uzakubwira ngo urashonje kandi abona ufite isura y'ibiryo nta byo ntabwo bishoboka mu kuzi b'Imana n'umuyaga utuma n'inshuti gusura agusangana cyatace cyiza telefone zigezweho za iPhone ariko itagiramo amamega kuko n'umuyaga ukwambika isura y'utari we ugahiramo imbere uko ububyinisha umuntu gutya uwo muyaga niwe muyaga nabonye mubi aho Pawulo yabwiye abafilipi ngo abwiye abefeso ngo nuko muhagarare mushikamye mwiteguye kurwana kuko uwo muyaga ubundi n'ugusha abantu benshi cyane n'umuyaga uririmba ati wataye note wahimba indirimbo atari ku bundi uhimba wabyutse cyangwa uba waryamye n'umuyaga ukuzaho wabyina mu ivumbi atatuteye amazi kandi mu mazi nta vumbi n'umuyaga ukagaragara ntawe usobanya ibintu mu gihe cyo kubisobanura n'umuyaga kandi nawe ukagusobanya n'ubundi ikindi n'umuyaga uhora ukurega ko mbega umuntu wese baterekana akaje yarashubijwe kweri nta muntu yicaye ariko ikibazo aho niciye si ibisubizo ahubwo isuzuma mbayeho gute rero hahandi umuntu akuguza miliyoni wowe utafite n'igihumbi kuko yatekereza yayimbonyemo kumbi ni amateka yihishe mu muyaga ashaka guhisha icyagukizaga ku buryo nawe yakugira impuhwe atazikoze kuko isura itagaragaza ko ubabaye kandi nawe ntabwo uri bwibaze ngo wibyimbishe amatama kugira ngo baguhereze n'umuyaga ushobora guha umuntu niba kuba namuhaye n'umuyaga umuntu mwasangiye icyayi ariwe guherekeza amahiri muri inyuma hariya ku ruhande n'umuyaga utuma wajya gutera haleluya ukabona ko uguye ariho ariko utari kubundi ndarubwa cyangwa nk'ibisusu rero uyu muyaga akenshi iyo ukwatatse nta rindi banga ukoresha
turahana igisubizo. Icyambe umuyaga wicisha ikintu kimwe. Kubwira Satani ngo wa muyaga hari kimana yambwiye ntaravayo. Hari naho yambwiye ko nzagera. Rero ntabwo ndi bupfe. Ntabwo ndi busare. Ntabwo abana banyuma bagenda kwishura usorongo. Yako cyose cyo nzabirangiza. Nonje ukagira umwuka wo guhamya. Kuko babwiye Paul atari ko nishi kikujyana Yerusalemu. Atusibye no gupfira Yerusalemu. Niteguye no kuhapfira gusa. Rero umuyaga urakufata ukaguteranya n'inshuti yabavandimwe bahagwe invitation y'ubukwe ugasanga ntutwerereye bati runaka ntajya twerera kandi nta nayugira ahubwo nuko hari isura wambaye igaragaza kuriho ariko imbere hari ikindi kibazo rero umuyaga nta kindi kiburangiza n'ukumenya amagambo atatu akomeye ijambo rya mbere n'ukubanza ugashimira Imana aho ugeze mbere na mbere no gushimira Imana aho ubuntu buhagaze umwanya kabiri no kutagira ubwoba gatatu no gukurikira imvugo y'Imana mu matwi yawe bituma usohoka ahantu Satani yaza kuti cyashika Satani ndabizi nk'uko Eliya yabigiraga abahanuzi bakerekwa bati agukuye ati nshike ndabizi rero aya magambo y'umuyaga sinyambwire gute uyu muyaga ni nka nini buriya yenda umwe wo kwa Yakobo wo ni ruhuma yo kumuhitana ariko hari indi miyaga tubiraho nkuko kuno musaza umuntu zabwiye mugenzi we bamubwiye kuvuma igicaniro cya Yerobowamu aho kugira ngo akibamaze kukivuma ati nturye ati nzarirandi ati nandi umuhanuzi mugenzi wawe ngaho ngwino abiri intari biramwishe ntabwo bamuhamba babaye byumvikane ngo n'umuyaga umuntu wese niyo wisobanuye uba wirega n'umuyaga uvuga ibintu abantu babyumve n'umuyaga uvuga ati nanjye mfite gushima ati nta mwanya uhari n'umuyaga utera ikorasi ntagira ukwikiriza ariko Imana ishimwe andelima kotalababa sefoni ya mola haleluya nubwo umuyaga waba umeze gute hari imbaraga zibashobora byose n'aya magambo ategezaga ngo uwo muyaga rero ni mubi watumye umuyaga watumye Pawulo atora urushundura asubira kuroba yari umuyobozi kandi Yesu yamubwiye ati we Petero avuga ati Petero wowe nyonyine navuze na mbere hari navuze Pawulo ni Petero avuga ati we Petero ngusabe rinda umutima wawe kandi umara gukomera ukomeze bano bantu undi ati saki itarabika anati ndakukurikira ati saki yamaze itarabika ati wabyihoreye ko mbireba umuyaga witwa umuja gusa atari ku uyu mugabo nawe n'imvugo ye na munyagariraye ati nkamumenya ati nivuga irakuranga ngasohoka yirukanga rero uyu muyaga yuje ntuhamye ntuvuga ibyiringiro ntuvuga ukuri ku ijambo ry'Imana uyu muyaga uraguhitana uyu muyaga niwe watumye Zerubabeli amara imyaka 20 inzu y'Imana yahagaze imyaka 20 urusengero rutubakwa kubera abandi n'amagambo tuzaganira ubushize ntitubona umwanya aho yavuze ngo buriya benshi ntabwo bari buriya nkubwire abenshi muri twe tuzi neza ko Zerubabeli ari umutambyi Zerubabeli ngo wa musozi wita iki Zerubabeli yari guverineri w'intara ya Yerusalemu kuko kera mu Isiraheli urusengero rwakagwa n'abapasiteri ni leta yarwubakishaga murabyumva noneho rero ikiriho n'ikintu cyo kuvuga aho ngaho kuri urwo rusengero nibwo ngo uwitwa Hagayi yari amaze gusaza atakibasha guhanura hahaguruka umuhungu wuzuye imbaraga witwa Zakariya ahaguruka ngo ahanura muri ubwo busore muri izo mbaraga ntari kavuga ngo abonye amahembane ngo ahe arwanye isi i Yerusalemu kumba ayo mahembane bwari ubwami bubiri bwari bwigabanije ubwo abamuzaga icyo maze gutsindwa bigabanya mu bwami bune ngo bahinduka nk'amahembe arwana ajomba mu mbavu abakubita rero uwo muyaga umeze nka ya mahembe ayo mahembane yarimo buroke ebyiri hari Siriya n'Abashuri hakaba Egiputa ndetse n'ubugiriki barwanyaga bati mwebwe muhunguke muze mucuruze munywe muryame mu kujya mushaka ariko ntimuzubaka inzu y'Imana nagira ngo nkurikire kubera iki yazubaka inzu y'Imana nuko bazi ko inzu y'Imana itabaga yubatse nta mugisha babonaga niyo mpamvu bene data bari mu nyubako mwubakira Imana kugira ngo inezerwe Imana ishimwe cyane abo ngo ni ubugome ni umuyaga utabuza gucuruza gutembera ariko
arashaka ko baturaka inzu y'Imana. Twiciye kuri iri jambo kuri uyu muyaga, umuyaga wose uragukuramo gukora kw'Imana muri wowe, uwo muyaga uzawugendere kure. Uwo muyaga wagukuramo ijambo ry'Imana uzawugendere kure. Ngo abagabo barahagurukana abami b'Isiriya n'abandi b'abashuri gushyira abandi babiri muri broke ebyiri zashombaga mu bavu z'Abisiraheli, ngo ariko ngo arangije marayika namwereka n'abandi bacuzi bane. Imana nishimwe cyane. Imwereka abacuzi bane barimo baheze bari bahagurutse baje gusanurwa rusengero. Imwereka abacuzi bane bo gucunga ayo mahembe harimo umwuka wera ijambo ry'Imana n'ibindi tutarinze kuvuga. Baragenda ngo bwango abonuye akata kugira ngo inzu y'Imana yubakwe, bamwe ngo yeru muri iti cyo wa musozi we imbere ya Zerubabeli nk'ikibaye. Bivuze rero ngo nubwo iyo myaga ijomba mu mbavu ariko hari umucuzi. Ntabwo uri kunyumva neza. Ndimo ndagukurikira. Hari umucuzi witwa umwuka wera uconga ayo mahembe tujomba mu mbavu. Ariyo ya myaga nakubwira nyine ifata mu mbavu umuntu abashe guhumeka. Wagasanga aha ntibikunda, aha ntibikunda. Ariko nkuza n'ijambo ry'ubuhanuzi turi ku irembo ryera kibi. Tukubwira ngo Imana ishobora byose. Hari umucuzi ukize ku buzima bwawe wo guconga ayo mahembe yakujombaguraga, ayo mahembe yaguhigaga, ayo mahembe yagutwara uko yiboneye, ayo mahembe akugeza uko yishakira kose. Imana igiye gukorana nawe kuko ibitangaza kandi wumirwe. Niryo jambo rikomeye cyane. Wari umuyaga wambere. Umuyaga wa kabiri wahuhaga cyane ngo ushaka kumena ubwato ngo bagwe mu nyanja. Ngo ari kuwitwa umukozi w'Imana Pawulo arabwira ngo ntimuri bupfe, nta n'icyo muri bube, gusa ibyo mutwe biraza guhomba. Ariko ngiye mubwire ngo uyu munsi none ari ibyawe, ari nawe ubwawe, n'ibyo utunze ntaho bizajya kuko Imana irahari. Arabwira ati ngo bashaka no kwica rero, bashatse kwica n'abafungwa ngo barangize banica ubwabo. Arabwira ati ntimugire gutyo, njye ninjoro marayika yahagaze iruhande rwanjye. Ayiwe ninjoro marayika yahagaze iruhande rwanjye. Imana nishimwe cyane. Marayika yahagaze iruhande rwanjye ninjoro, arangije amurikira mu buryo bukomeye. Marayika ahagaze iruhande rwanjye n'ijambo rikomeye. Muri iryo joro, muri iyo nyanja, muri ayo makuba, muri izo ngorane, muri izo ntambara, muri iyo rwaserera mu muyaga myinshi, kapiteni w'ubwato atabyumva, undi nawe atabisobanukiwe, ibibazo bikomeye, ngo ariko hagaragara marayika wari uhagaze ngo arimo areba neza akora umurimo, cyane cyane ngo abona. Amuboneye hehe? Kwanza Pawulo aboneye marayika hehe? Ntamuboneye mu biro, ntamuboneye mu bisubizo, ahubwo amuboneye rwagati mu nyanja irimo mwijima, irimo inkuge, irimo umuyaga, irimo ukurengana, bajugunya amasaka biranga, umuyaga wa ruhuhuma. Ndagira umubwira ngo mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, ndakubwira ngo Imana iri kumwe nawe, biguhagaritse umutima ibyo ntibizabura. Ariko marayika ahagarana nawe. Ndagira umubwira ngo uyu munsi wa none, muri ijwi urimo nyumva, uyu munsi wa none marayika ahagararanye nawe, kandi ubwo ahagararanye nawe ni ukugira ngo arinde ubuzima bwawe, arinde we nawe ubwawe, kugira ngo akubwire. Hari igihe Imana ikubwirira mu kibazo ngo Imana irangije, arahabwira ati igihe marayika yampagaze iruhande. Ndashimira Imana hagati iyo miyaga yose yakubayeho, hagati n'izo ngorane zakujeho, n'ibyo byakubayeho, muri uwo muyaga muremure hari marayika uhagararanye nawe. Ahagararanye nawe abandi badahari, ahagararanye nawe mu nyanja irimo umuyaga, ahagararanye nawe mu bwato bwenda kumeneka. Aravuga ngo marayika yahagararanye nanjye nijoro arahabwira. Abivugiye hehe? Abivugiye hehe? Yari yicaye hehe? Byari bimeze gute? Imana ishimwe cyane. Nubwo hari imiyaga myinshi biduhiga, ariko hari Imana ihagararanye natwe kugira ngo akore ibintu biremereye kandi byumvikana bifite imbaraga. Aramubwira ati mva njyewe ijoro. Amina. Amen. Yombe. Amen. Otalabaya. Otalabaya. Sotere bene forire. Yo, haleluya. Arahabwira ngo ngira ijoro. Iyo hari iyo miyaga yari guturuka imbere, yari guturuka inyuma, ariko hari marayika muhagararanye. Bundira iruhande rw'arahari. Nubwo hari imiyaga y'ubukene, y'inzara, y'ingorane, y'indwara, y'intambara, tutabyara akajagari kose kakwirunze inyuma, ariko hari marayika uhagararanye nawe. Hariho marayika w'imbaraga, hariho marayika w'ubushobozi. Ngo aramusanga avugana nawe muri iryo joro, amubwiriye hehe? Ni hagati mu nyanja rwagati, mu nyanja irimo umuraba mwinshi, ubwato bwenda kumeneka, ku munsi wa 13 bashoje kwiyiriza mu gihe cyari kibi.
ijwi ariko ahabwe ati gicyo nabonye nkitegereza nabonye Mike w'Imana ahagaranye nange arangira ngo ntacyo muza kuba nta muntu umwe uri buze gupfa abandi bati Pete Paulo waretse ibyo bintu byawe ubwo n'ubwese ko rugiye kuzana reba uko bimeze nta ubwato buhagarara nta naho dushinga ibirenge nta nicyo turi buze gukora byose ndibiza kudukundira ahubwo tugiye kugwamo ariko abwa ati hoya Imana nkorera yavuze ko nzagera I Roma byanga byakunda haraho uzagera kabone nubwo umuyaga wazumeze gute wakurwa n'abandi wahuzwa n'abandi wawushirwaho n'abandi uko byamera kose uzagera aho ugomba kugera nagira ngo dushime Imana twegera Imana arambira ngira ijoro haleluya arambira ngira ijoro kugira ngo rwose bibe byamworohera Zero karindwi minani ibiri mirongo itanu na gatanu mirongo ine makumyabiri n'umunani Imana ibaho umugisha wanshaka yasanga kuri TUTA ibura akandikaho ubumwe bw'abera ubumwe bw'abera turi mu gitondo niza kuboneka Imana ibaho umugisha Mana turagushimiye kubwo kugira neza kwawe imbaraga zawe zikora imirimo ikomeye imbaraga zawe zireba ibintu bidasanzwe tunanije imbaraga zose z'abadayimoni twirukankanye imiyaga iyo ariyo yose dukubise hasi da pela fore bone wazergeria mu izina rya Yesu uyu muyaga numwe abigishwa ba Yesu bahuye nawo mu nyanja urabirindura ariko ndagushimira ko nawe umuyaga iyo Yesu aje arategeka bigatuza shiraho iherezo bitegeke bituze bibwire biceceke Yesu mu izina rya Yesu Kristo ibyavuza amagambo bibwire bituze ibiteye ubwoba nibituze ibiteye abantu kwiganyira nibituze duhamagaye Imana ifite imbaraga duhamagaye Imana itsinda duhamagaye Imana ibohora duhamagaye Imana ibeshaho urakoze kukuri Imana Amana urakoze kukuri Imana y'imbaraga girira neza buri wese kandi buri wese umucira inzira buri wese umubohore buri wese umugirire neza kugira urukundo rwawe urakoze yuko ukoze kubwizina ryera rya Yesu Amen Amen Amen.